inzira 12 Satani anyuzamo ibinyoma bye kugira ngo abashe kuyobya bari mu isi, kandi niba bishoboka yobye n'intore, ngazayobya n'intore niba byashoboka. Iya mbere, religion. Murumva ko idini naryo rigira umwuka wa Satani. Nkuko itorero rigira umwuka wera w'Imana, niko n'idini naryo rigira umwuka wa Satani. Hari kibaya yagezemo cyari kirimo amagufwa menshi, uduhanga tw'abantu, amaboko, amaguru, ngo bwarumye cyane. Aba bantu bose ubona bishwe, ngiye kugusobanura uwabishe ni uwitwa nzika y'idini. Idini kuva kera ryagiye rigirira inzika itorero rya Kristo Yesu. Ugutotezwa no kurenganwa kwagiye kubaho mu itorero kwagiye kuzanwa n'abanyamadini. No mpamvu mu kinyejana cya mbere abishe Yesu n'abari bafite iyo dini ya Kiyahudi. Abishe intumwa n'abayahudi babarizwaga mu idini ya Gifarisayo, kandi bari barimo bararwanya ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana Yesu yasigiye itorero. Nibo bifatanyije na leta ya Roma mu gutoteza no kwica intumwa ndetse n'abandi bizera bose bari barahawe ubutumwa n'intumwa Yesu yasize. Icya kabiri nicyo bita philosophy. Inzira ya gatatu nicyo bita science. Inzira ya kane, politics. Politike ni uburyo bw'imiyoborere yashyizweho n'abantu, ariko bita ngo ni imiyoborere myiza. Ariko ubundi politike ni ikinyoma gikubiyemo ubugome bw'ubwicanyi n'inzangano. Niyo mpamvu mu butumwa bwinshi tuvuga muzumva tuvuga ngo umuryango w'abibumbye, tukerekana inkomoko umuryango w'abibumbye ko wabayeho n'uburyo wagiye ugira uruhare mu bwicanyi bwagiye muba mu bihugu bitandukanye, uhereye iwacu mu Rwanda, muri Kongo dore mo baricana, kandi ngurahari n'ahandi ngurahari, kandi nibo bateza ibyo bintu, kandi niwe uhagarariye politike zose ziri mu bihugu byose byo ku isi. Aho hantu itorero rya Yesu rigomba kuhashinga gati no kuba maso cyane ngo rirebe politike z'iyisi uburyo zimeze, cyane ko ubu uyu munsi Satani azicayemo cyane. Mwabonye icyabaye ejo bundi muri 2020, iki kintu cya coronavirus, ubundi umugenzi ujya mu ijuru yakaba yaramaze kwiga ikintu cyitwa politike. Hanyuma inzira ya gatanu, technology. Inzira ya gatandatu nicyo bita media. Tangazamakuru ubundi ni igikoresho cya Satani kiri hano muri iyi si, imyidagaduro. Hanyuma inzira ya karindwi ni muri social media. Inzira ya munani Satani acamo ni inzira bita secret society. Inyamaswa abantu niko Yakobo yabise, ni imiryango ikorana na Satani, ariko bakorana mu buryo bw'ibanga rikomeye bwa wundi bwisha. Si ngombwa kubagarura ngo bose binjire muri ziriya za kiliziya ngo binjiremo, ahubwo ni ukubagarura binyuze mu nyigisho za kiliziya bakazigishirizwa mu madini barimo, kuko amadini yose yamaze gushyirwa mu biganza by'i Roma. Inzira 10 Satani anyuzamo ibinyoma bye ni inzira yitwa education cyangwa se uburezi. Ni imwe mu nzira Satani yanyuzamo mu kuyobya abantu. Inzira ya 11 ni inzira irebana n'amateka, icyo bita history. Mu mateka harimo ibinyoma bya Satani byinshi, bakakwigisha amateka ukagira ngo wize ukuri, kandi ni ibinyoma uhawe, ukaba wabihagararaho ukabitsimbaraho, kandi ari ibinyoma wahawe. Inzira Satani yindi acamo ni mu iterambere ry'isi. Barayoborwa n'iminsi, kabiri barayoborwa n'igihe, gatatu barayoborwa n'ifaranga. Idini ya mbere ni idini yitwa Hinduism. Idini ya kabiri ni Buddhism. Idini ya gatatu Judaism. Idini ya kane Islam. Idini ya gatanu Animism. Idini ya gatandatu Zoroastrianism. Idini ya nyuma ya karindwi ni yitwa Christianism. Ni iki cyitirirwa ubukristo. Ubundi ntabwo cyakabaye idini, ariko cyahinduwe idini n'abakabaye ari itorero rya Kristo. Kandi itorero impamvu rigomba kuyobora isi ni uko nyiraryo ari we mutwe waryo uririmo, ari we muremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Itorero rikwiye gukontorora isi, ntabwo isi ikwiriye gukontorora itorero. Icyo rero cyitirirwa itorero cyitwa abaprotestanti nicyo cyamaze gupfa bakirimo bose. Harimo ibingibi bitwa ngo abapandekoti, abangirikani, abametodiste libre, abametodiste, ababatista, abadivantiste. Ibi byose mubona byose byamaze kwibumbira hamwe, bimaze gupfa, birakontororwa n'isi. Abayobozi babirimo bararangiye, ibyo bagendaho n'ibyubahiro n'inda nini gusa, nta bindi. Niyo mpamvu nanone hongeye guhaguruka ba Martin Luther, AFGMI. Iri terambere ry'isi ni kimwe mu kinanije umugeni wa Kristo hano muri isi. Ubundi iki cyari igihe cyo kurimbishwa k'umugeni, ariko Satani nawe arakora vuba kandi arangaje umugeni mu iterambere ry'isi. Umuvuduko w'isi mu iterambere bitumye abantu benshi bananirwa iby'uru rugendo. Turi hafi yo kuzabona Yesu aje kujya n'umugeni wamwemeye, azareba imyambaro y'umugeni ariyo mirimo yo gukiranuka.
mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kukujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, yateguriye abamwizera bose. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba. Duhaye ikaze buri muntu wese dukurikiye kuri Google Meet, mwese aho muteraniye mu bihugu bitandukanye ku isi yose. Tubahaye ikaze abadukurikiye mwese, abakristo barizwa muri AFGMI cyangwa se Iron Family of Jesus Christ Ministries International. Mwese bari mu Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania, bari Malawi, Mozambique, Zambia, abari mu bihugu bitandukanye ku migabane yose iri ku isi, Amerika, mu Burayi, Aziya, mwese Imana ibaho umugisha cyane. Duhaye ikaze namwe mudukurikiye mwese kuri Iron TV aho muri, kugira ngo mubane natwe mu ijambo ry'Imana. Uyu ni umunsi mwiza Imana duhaye kugira ngo tuwishimiremo, tunezererwemo kandi twigane ijambo ry'Imana. Hanyuma reka dusenge Imana kugira ngo ibane natwe muri aya materaniro. Nubwo nabandi bari basenze, ariko gusenga ntibirangira, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo twishime iteka dusenge ubudasiba. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uri Alpha, uri Omega, uri tangiye ukaba n'iherezo, uri ibyiringiro bizima, uri amahoro yacu, uri ubuhungiro bwacu, uri ubwugamo bwacu, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri sambi itarumba. Ni wowe buhungiro bwacu duhungiramo. Impamvu Dawidi yavuze ngo izina ry'Uwiteka ni umunara muremure abakiranutsi bahungiramo bakisha. Turagushimiye rero kubw'uyu munsi waduhaye kugira ngo tubashe kubana nawe. Turakwinginze ngo ngwino ubane natwe. Ubutumwa bwiza tugiye kuvuga bucengere mu mitima y'abagiye kubwumva, kandi buhindure buri wese, uhereye kuri jye ugiye kubuvuga ndetse n'ababwumvise aka kanya n'abandi bazabwumva uko ibihe bizagenda biha ibindi mu gihe tekinoloji zabo igikora hano muri iyi si. Turasenze rero kugira ngo buri wese abwumve, bumuhindure, akizwe, yihane. Mana ishobora byose, udukoresha iby'ubutwari. Reka tukubere mikoro kugira ngo wowe ubashe kuvuga, kuko ari byo bikwiriye. Ni wowe uvuga abantu bakumva, ni wowe uvuga kandi ijambo ryawe rigakiza, rigakora imirimo ikomeye. Uwiteka we, unyuhagire umboneze kugira ngo mbashe kuvugishwa nawe. Ishimwe no guhimbazwa n'ubutware bibyawe none iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi nifuje ko dusa nkaho tuganira twitonze, kuko ndashaka kuvuga ibintu biremereye cyane, kandi nshaka ko yaba twese nk'abanyetorero muri AFGMI, yaba n'abadukurikiye ku isi yose babarizwa mu madini atandukanye, niba bishoboka ngo bifatanye natwe gushyira mu bikorwa iki jambo ry'Imana rigira gute rivuga. Ndibutsa abadukurikiye ko iyi ministeri ni ministeri ihari ikora kandi ifite ibyangombwa byose kugira ngo tubashe kureba ko twagira mu bindi bihugu kuvuga ubutumwa bwiza bw'ami bw'Imana. Hanyuma icyicaro cyayo kikaba kiri hano i Kampala. Mu ntego rero dufite harimo intego enye zikomeye cyane buri wese akwiye kumva. Intego ya mbere ni uguhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu. Kubera iki? Iyi ni intego nini cyane, tushobora kuyivuga gutya gusa ukayumva nk'ikintu cyoroshye, ariko ni intego nibuza hari igihe kizageraho, yaba jyewe yaba namwe mwese, uko muzagenda mubyumva bizarangiza ari mwebwe musigaye mubyigisha buri wese kugira ngo abashe kubyumva neza. Iyo tuvuze ngo guhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu, aho hishemo ubusobanuro bwinshi cyane, kandi ubwo busobanuro nyuma yo kuvuga tukongera tukerekana n'abantu bavuga yuko bayoboye itorero rya Yesu hano mu isi, bavuga ubutumwa. Ndavuga aya madini yose tubona ya gikristo ari hano muri iyi si, tukerekana uburyo badeviye iki kintu cyitwa guhindurira abantu kuba bigishwa ba Yesu Kristo. Kuko hafi ya hose
usanga amadini yaragiye ahindura abantu kuba abigishwa babo ngabo babigisha. Ari nayo mpamvu uyu muntu ushobora kumwigisha ijambo ry'Imana ukarimwereka muri Bibiliya, yarangiza akakwita umuyobe, akavuga ngo ngiye ibyo nigishijwe n'umushumba wanjye, nigishijwe na bishop wanjye na apostle wanjye, nibyo nemera, ariko ibi wowe umbwiye simbyemera, kandi ari ijambo ry'Imana umweretse. Bivuga ngo ntabwo uyu muntu mu nyigisho yahawe yahinduwe umwigishwa wa Kristo, ahubwo ni umwigishwa wuriya apotere we cyangwa bishop we cyangwa se pasiteri we ndetse n'abandi, cyangwa se hari n'abasigaye bafite ngo ayo madini bita ngo ni ba profeti. Ntibashaka kwitwa abapasitori, ntibashaka kwitwa abungeri, ntibashaka kwitwa abapotere, ahubwo ni ba profeti. Mwibaza rero ukuntu profeti ashinga itorero, nabyo bikancanga. Ubundi tuzi yuko muri minisiteri ya Yesu igizwe n'ibika bigeze muri bine ni bitanu: intumwa, abahanuzi, ababwiriza ubutumwa bwiza, abungeri n'abigisha. Kuvuga ngo aba bantu batanu dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 4 umurongo wa 11 na 12, buri wese afite inshingano akora mu itorero, kandi iyo nshingano niyo agomba guhagararamo. Icyakoza ntiduhakana yuko hari n'uw'Imana yabiha byose. Birashoboka, hari uwo yabiha byose, hari uwo yabiha bitatu, hari uwo yabiha, biterwa n'uko Imana guhamagaye nayo ishaka gukoresha n'igihe ishaka gukoresherezamo. Rero hari intumwa, hariho abahanuzi, hariho ababwiriza ubutumwa bwiza, hariho abungeri, hariho n'abigisha. None umuntu akabarizwa muri cya cyiciro cy'umuhanuzi, yarangiza agashinga itorero. Umuhanuzi nagashinga itorero, ubwo umuhanuzi ahanurira itorero. Niko mushingano Bibiliya bivuga. Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto mu gice 11 rwandiko rwa mbere. Rero usanga bene abo bantu barafasha abantu bakabahindura abigishwa babo aho kubahindura abigishwa ba Kristo. Iyo umuntu umwigishije kuba umwigishwa wa Kristo aricyo kintu ukora, nta buyobe yazigera ahura nabwo. Nta n'undi muntu wapfa kugira inyigisho amuzanaho ngo azumve ibyo abashaka no kubimwereka mu ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ariyo mvugo y'Imana, niyo mvugo y'umwami we, niyo mvugo ya Yesu. Niyo mpamvu iteka ryose abashaka ngo ibyo uri kuvuga binyereke mu ijambo ry'Imana kugira ngo mbyemere. Ariko benshi bavuga ngo ngiyewe ngo nabyigishijwe n'umushumba wanjye ngo ntago wabihindura, ahubwo wowe warayobye. Intego ya mbere rero ni uguhindura abantu kuba abigishwa ba Yesu Kristo. Intego ya kabiri ni ukubategura no kubafasha kwitegura kugaruka kwa Yesu. Nyuma y'uko tubahinduye tukabigisha, turimo kugira ngo buri wese yitegure kugaruka kwa Yesu. Iya gatatu, inkingi ya gatatu cyangwa intego ya gatatu igize iyi ministries yacu, ni ukubereka no kubibutsa misiyo Yesu yasigiye itorero rye hano mu isi. Kuko abantu benshi bazi ko agakiza ari ukubwirizwa ubutumwa bwiza, akizera, ibindi ntumubwire. Ubundi akajya aboneka ngo muri ayo materaniro, akaza ukamwigisha, akigendera, akarinda asazira aho ngaho. Ariko buri mukristo wese uba ko yamaze kwizera akwiye gusobanukirwa neza icyazanye Yesu mu isi, ndetse agasobanukirwa n'icyo Yesu yasigiye itorero mu isi rigomba gusohoza byanga byakunda. Kuko mu gihe ridasohoza ibyo Yesu avuze, hari akaga kabaho kuri bo bwabo ndetse no kubatagejejweho iyo misiyo ya Yesu yadusigiye cyangwa se iryo torero. Ari toro ubwaryo ako kaga karigeraho, ari n'abatagejejweho iyo misiyo nabo bafite akaga. Iyo niyo ntego ya gatatu, gusobanukirwa maze kwizera ni iki Yesu ashakaho. Yesu ari kuntuma iki, antumye hehe, antumye kurinde. Aka kane cyangwa se inkingi ya kane ariyo ntego tugenderaho, ni ugutoza aba bantu, kubatoza kugira ngo basohoze ya misiyo.
nk'uko Yesu yabivuze muri Matayo 28:19, mugende muhindura abantu mu mahanga yose. 2, mubabatize mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera. 3, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ibyo yavuze ni birimo ahangaha. Inkingi ya 4 cyangwa se intego ya 4 tugenderaho no gutoza abantu kugira ngo bajyane ubutumwa bwiza bw'Ubwami bw'Imana mu isi yose nk'uko Yesu yabivuze. Ntabwo rero ushobora kujya kubwira abantu ibyo utazi. Kwiye kubanza kubimenya ukabisobanukirwa, wamara kubisobanukirwa nawe ukajya kubibwira abandi. Mwumvise ko Yesu mu bintu 3 yavuze, kugenda tugahindura abantu, 2 tukababatiza, 3 tukabigisha kwitondera ibyo Yesu yavuze byose. Iyo bavuze kwigisha ni ukwigisha nyine, ubwo abantu mwize murabizi. Nabigisha hano dufite abarimu benshi muri AFGMI, Imana duhaye umugisha w'abarimu pe bigisha mu mashuri asanzwe, bigisha siyansi. Ngira ngo bavuze kwigisha ni ukwigisha nyine, ni ugutanga amasomo. Abantu bagafata amabooks, bakazana amapeni, bakaza bakiga ijambo ry'Imana. Hagakurikiraho exam, abantu bakababaza ibibazo. Impamvu ki? Nuko Yesu avuze ngo nukugira ngo tubashe kwitondera ibyo yasize avuze byose. Bivuga ngo ntago ushobora kwitondera icyo utazi. Naraye nkurikiranye umunyamakuru wagiye ahantu biti Goma, numiwe nawe kuba bamwemereye kugenda ku kibuga cy'indege. Ari ku kibuga cy'indege cya Goma, bamwinjizamo imbere hose. Gendaga yerekana indege zirimo zimwe zimaze gusaza ko zitakigenda, yerekana ibimodoka by'intambara, yerekana intwaro z'amoko menshi atandukanye. Ariko noneho ijambo yavuze ryo nashaka kubabwira, yari afite umuntu ugendana nawe, agenda amwereka aho akandagira kugira ngo adakandagira mine basize batezemo aba FARDC. Bivuge ngo iyo bagendaga mvuga ati witondera aha hantu ntuwakandagire, uhitondere aho hari mine yaguturikana. Niyo mpamvu atagiye wenyine, yagendanaga n'abari aho ngaho kandi b'abasirikare bamenyereye ibya mine ndetse kandi bazi aho ziteze, kuko ngo bagenda bazitegura rimwe na rimwe, ntabwo barazirangiza. So bamubwira kwitondera aho hantu, bamwereka ntagenda akandagira. So ntabwo ushobora kwitondera rero ibyo utazi. Ntabwo urugendo ushobora kurwitondera utaruzi. Impamvu abantu bajandajanda mu by'agakiza bakabigendamo uko bashaka, nuko batigeze bigishwa kwitondera ibyo Yesu yasize avuze. Iyo baza kuba barize, ntabwo agakiza baba bagakinamo, nta nubwo baba bakarwaniramo, kuko umuntu wakirijwe neza, wamaze kuba mu by'agakiza neza, asigara atinya gusohoza iby'agakiza, kandi akabisohoza bitinye, kuko niko birivuga ngo mukorere Imana, ngo mukore Uwiteka mutinya muhinda imishyitsi. Umuntu wakirijwe neza asigara atinya ibintu by'Imana, ntagapfa kubyubaka uko ashaka, nta nubwo abirwanira kuko azi ko biteye ubwoba. Asigara ahubwo ashaka gukoreshwa n'Imana, kandi agakoreshwa n'Imana mu gihe Imana yateguye cyo kugira ngo akoresherezweho. Ntabwo arwana icyubahiro, ntabwo arwanira ibintu byo kuvuga ubutumwa, ntabwo arwana ahubwo kuko azi neza ko ibyo bintu biteye ubwoba, birimo no gupfa, birimo no kubambwa, birimo no kuba Imana izakubaza abo wayobeje. Arabyitondera cyane, ntabwo abihubukira. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo icyanyuma muzabatoze, muzabigishe kwitondera ibyo nasize mvuze byose, kwitondera ijambo ryanjye. Izo ni zimwe mu nkingi zigize iyi ministries yacu ya AFGMI, kandi ari nazo itorero rya mbere mu kinyejana cya mbere ryagendeyeho. Ibi mbabwiye, bari barimo kubahiriza ibyo umwami yasize agize gute avuze. Ubushize narababwiye ngo AFGMI hari inyigisho tugira, ubundi tugira ibiganiro bine byo bitambuka kuri Iron TV. Nubwo igihe kitubana gitoya, umwanya ukaba muke, ariko ibyo biganiro igihe umwanya ubonetse biratambuka,
ngira ngo byayaga bitambuka no kuri radiyo nyiri mu Rwanda zigeze muri 3: radiyo Mucyo, Sana Radio n'Inkoramutima. Ibyo nabitambutsa kuri izo radiyo 3. Ikiganiro cyitwa Igihe cyanjye gitambukamo inyigisho z'igitabo cy'ibyahishuwe, kugaruka kwa Yesu n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Ikiganiro cyitwa Menya Nibi gitambukamo inyigisho zirebana n'ibibera mu isi, tubihuza n'ijambo ry'Imana n'ibyahanuwe, ngo tureke ibirimo kuba mu isi birimo gusohoza ibyahanuwe. Ikiganiro cya 3 ni ikiganiro cyitwa Ubusesenguzi kuri Bibiliya, tugasobanura Bibiliya namwe mu magambo aremere n'ubuhanuzi bwinshi bwo muri Bibiliya abantu batazi bafashe nk'ibintu bisanzwe, ndetse no kubwira abantu no kubakundisha Bibiliya, kuko ariho honyine hakubiyemo imvugo y'Imana, kandi iyo mvugo y'Imana akaba ariyo itweza, ari nayo izatuma tubona Yesu agarutse. Mu gihe abayoboke b'amadini ya Gikristo batitaye kuri Bibiliya, ntacyo bibabwiye, ngo bategereje abigisha babigisha abapasiteri n'ababishopu babo na papa na musenyeri na karidino nande, bo Bibiliya ntacyo babwiye. Kandi Bibiliya ni urwandiko rwandikiwe buri mukristo wese. Warwandikishije ninde? Ni umwuka wa Kristo wari mu banditse iki gitabo cyitwa Bibiliya. Uwo mwuka wa Kristo rero ni Kristo n'ubundi watwandikira urwandiko, kandi Kristo yapfiriye abari mu isi bose, cyane cyane abamaze kumwizera. Niyo mpamvu umuntu wese uvuga ko amaze kwizera Yesu Kristo akwiriye gusoma iki gitabo cyitwa Bibiliya, bigahinduka ubuzima bwe. Nk'uko uhorana inzara yo kurya ibiryo bisanzwe, nako ukwiriye guhorana inzara yo gusoma Bibiliya. Ikiganiro cya 4 ni ikiganiro kivuga ngo dusengane. Aho twigisha abantu gusenga, kuko abantu bigeze bamenya gusenga icyo ari cyo. Tugasobanura inyungu ziva mu gusenga, tugasobanura noneho n'amasengesho y'ukuri Imana yumva kandi yemera, kuko abantu benshi basenga ibyo batazi, bagasaba Imana ibidakwiye gusabwa. Ariyo mpamvu Yakobo yavuze ngo murasaba ntimuhabwe, kuko musaba nabi mubyaye ishirari ry'imitima yanyu. Kandi tukerekana n'abasenga ntibasubizwe, ntibazigere basubizwa, n'abasenga bagasubizwa bitinze gutyo gutyo. Nibyo tuba dusobanura, kandi twarangiza twebwe tubyigisha tukabishyira na hehe no mu bikorwa, tukabereka ko bikwiriye gukorwa nk'itorero rya Kristo rikwiye kuba mu buzima busenga. Ariwo nigeze mbabwira mwebwe abo muri FGMI, nababwiye ngo Yesu yagiraga ibyiciro bigeze muri 5 yasengeragamo, kuko ubuzima bwe bwari amasengesho. Kandi iki gihe yasengaga kugira ngo abashe kurangiza misiyo yamuzanye hano muri iyi si. Yesu adasenga ntabwo ari kubasha gusohoza iriya misiyo, kuko gusenga kwe yabaga ari kuganira n'Imana, Imana ikamuha amakuru y'umurimo wose ugomba kugenda. Ikindi nibyo byamuhaga imbaraga zimubashisha kunyura mu ntambara n'amakuba yanyuzemo hano muri iyi si, haba mu buzima busanzwe bw'umubiri. Yesu ntigeze aba umukire ngo tuve ngo yarakize ngo amera neza. Kabiri, ndetse n'abamurwanyaga bitirirwa izina ry'Imana kandi bakarwanya uw'Imana yatumye, ari nawe wabaremye. Icyamubashishije rero kubitambukamo ni ibihe byo gusenga yahoragamo. Nababwiye ko Yesu yagiraga igihe cyo guterana n'igiterane cyangwa igikorane cy'abantu benshi bamukurikira aho ari hose avuga ubutumwa bwiza. Icyo giterane cyangwa icyo gikorane kitabonekaga, Yesu yari afite abigishwa 70. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 10 harabitwereka abigishwa 70 Yesu yaratoranije. Abo nabo yakundaga gusengana nabo, ariko kubera ubuzima hari igihe bajyaga guhiga ubuzima bakajya gushaka imibereho. Iyo batabonekaga yari yaratoranyije intumwa 12. Cyo ni icyiciro cya 3. Izo ntumwa 12 nizo yahoraga atoza yigisha agasengana nabo harimo abajyaga guhiga ubuzima. Urugero, Petero yari afite umugore n'abana. Muribuka ko hari naho yegeze abaza Yesu ngo twasize ibyacu tukawukurikira, tugasiga abana, tugasiga abagore, tugasiga indobani n'ibiki byose n'inshundura zo kuri mu biyaga. None twebwe ko twagukurikiza uzatugorera iki? Vuga ngo Petero yari afite umugore, Yakobo yari afite umugore, harimo abantu bafite abagore n'abana bakeneye kujya kureba abana. Hari igihe byaba ngombwa rero ko bataboneka. Yesu kuko yabona ko ibyo bishobora kubaho, yongeye gutoranya muri za ntumwa 12, atoranyamo inkoramutima ze 3, aribo Petero, Yakobo na Yohana, aribo babana
Yesu yise ngo nibo rufatiro rw'itorero, kubera yuko Yohana yanditse ibitabo 5 nabibabwiye. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, inzandiko 3 zanditswe na Yohana ndetse n'ibyahishuwe. Urumva ko yakoze umurimo ukomeye. Hanyuma Petero yanditse nawe urwandiko rwe, kandi Petero niwe watangiye avuga ubutumwa ubwo Mpwemu Yera Umwuka w'Imana yamanukaga i Yerusalemu. Niwe watuye abandi bari bagize ubwoba kandi buzuye imbaraga z'Imana nyinshi, ariko abari utinywa kuvuga. Icya gatatu, Yakobo uyu nguyu mu by'ukuri ugiye kureba urupfu yapfiriye Yesu n'urupfu rukomeye, ariko Yesu yabaturanije nk'inkoramutima ze. Iyo 12 abo bamwe bagendaga, Yesu yasenganaga n'abigishwa be 3, Petero, Yakobo na Yohana. Iki ni icyiciro cya 4. Iyo baburaga bose, Yesu yasengaga wenyine. Ngo uburyo butanu Yesu yasengagamo. Kubera iki? Nuko arazi ko amasengesho akwiriye kubaho bigahinduka ubuzima bw'umukristo. Iyo mvuze amasengesho, so gusenga iminota 3, so gusenga iminota 5, so kujya mu bantu benshi kwa kundi bashyiraho ngo mushyire gahunda zo gusenga namwe mugasengera hamwe. Oya, umukristo akwiye kuba umunyamasengesho. Buri torero rya Yesu mwisi rikwiye kuba ari abanyamasengesho, kuko nyiraryo uwo waripfiriye, uwo dukomokaho, ubuzima bwamuranze n'amasengesho. Ngenje nibaza niba nyiri ubwite ubwo waremye isi yarabonye ko kuba muri iyi si no kugira ngo aneshe ibiyirimo byose ari ugusenga ubudasiba. Ni gute wowe uvuga ngo wamwizeye uzabaho udasenga? Usenga yo kurya nayo hari gihe usanga ari umuhango wo kumunwa gusa, cyangwa ugasenga yo kuryama nayo ari umuhango ugasenga usinzira uhenuka, cyangwa se ugasanga uri wa muntu gusenga kuri wowe rwose biba kure yawe. Iyo tuvuze gusenga ni ugusenga ku buryo usenga ukumva ko ijuru rikingutse kandi ukamenya ibyo usenga, ku buryo usenga ukavuga ati ndumva ijuru rikingutse, abadayimoni bari banzengurutse, imbaraga zari zindiho zirahunze, ukumva nawe ari presence y'Imana ikuzengurutse. Hari ubwiza bw'Imana bukugose, wagenda mu nzira ukumva hari ubwiza bw'Imana bukuriho, waba uri kuganira n'abantu ukumva hari ubwiza bw'Imana buri no ku munwa wawe, ukumva no mu bitekerezo bwagezemo, ku buryo ukontorora ibyo uvuga, ugakontorora ibyo ureba, ugakontorora ibyo ukora, ugakontorora urugendo rwawe ugenda, ukaba nyine uri umukristo koko uhamye. Ibyo byose bituruka mu buzima bwo gusenga. Niyo Paulo yabwiye Abatesalonike urwandiko rwa mbere ibice 5 umurongo wa 13-14 ngo mwishime iteka, musenga ubudasiba, mubibaho byose muhora mushima, kuko ari Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. 19 avuga ngo nimukazimya umwuka w'Imana kandi nimugahinyura ibihanurwa, ahubwo mugerageze byose mugundire ibyiza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 34 kugeza 38. Ngira ngo niko avuga, reka dusome cyane cyaga 37 aho birivuga ngo Yesu yirwaga musongera yigisha, ariko bwakwera gasuka kara ku musozi witwa Elayono. Bwacye mu gitondo abantu bakaza mu rusengero ahari kumwumva, kibaza bararitswe nandi, kuko Yesu yari imbere y'Imana. Imana imuha amakuru yose, imuha n'ibyo guhinduza abantu. Nicyo cyatumaga Imana yongera ikajya kurarika abantu basinziriye, kugira ngo bazinduke baza kwakira iby'umwana wayo yaherewe ku musozi wa Elayono mu masengesho. Iyo dusenga ntabwo twebwe tuvunika mu kurarika abantu ngo tubigishe ijambo ry'Imana, ahubwo Imana y'ubwayirarikiye, kuko izi neza ko yatwihereye amakuru ikaduha message, ijya kuza n'abantu bahabwa iyo message. Ntabwo tubirwanira, ntitubyirukankamo, ni ibintu byikora, ntabwo bigorana. Ureke babandi basigaye birirwa barwana bapfa ngo itorero ryanjye ngo njye waritangije. Oh no, ntabwo ngo yahamagawe. Umuntu wahamagawe ni Imana, aba yuzuye ubwiza bw'Imana, aba yuzuye ubuntu bw'Imana, aba yuzuye ibintu by'Imana, aba yuzuye urukundo rw'Imana. Abantu bwabo umwuka w'Imana ugenda bakundisha uwo muntu bakaza kumva ibimuvamo. Ibindi byose rero ni ibinyoma. 34 kugeza 38. Luka, ariko mwirinde imitima yanyu yo kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura, ko uzatungura abantu bose bo mu isi yose umeze nk'umutego.
nuko rero mujye muba maso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose bigenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Iminsi yose yirwaga mu rusengero yigisha, ariko bwakwira agasohoka akarara ku musozi witwa Elayono, abantu bose bakazinduka mu gitondo bakajya aho hari mu rusengero kumwumva. Urumva 34 baravuga ngo iminsi yose yirwaga mu rusengero yigisha, ariko bwakwira agasohoka akarara ku musozi wa Elayono asenga. Uyu muntu yiriwe yigisha, none agiye no kurara mu musozi asenga mu mbeho mu ishyamba. Murumva Yesu ibanga ryo gusenga ko yari arizi neza. Bivuga ngo kuko Pawulo yabwiye aba Filipi igice cya 2 umurongo wa 5, aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Kandi hari naho Pawulo avuze ngo mumwigireho. Kwigira kuri Yesu ni gute? Ni ukuvuga ngo tugomba kugira umutima wari muri Kristo Yesu, ishyaka ryose yagiraga rirebana n'iyobokamana ryose natwe rigomba kuturangwaho. Gusenga, kwiriza ubusa, kuvuga ubutumwa, guhugura, kwigisha, gushaka impano z'umwuka ngo duhanure, ko biravuga ngo mwifuza impano yo guhanura, gutera intambwe tujya guhindura abandi n'ibindi, gutanga ubutunzi bwacu dukorera Imana. Mbega bikwiriye kuturanga tukagira umutima wari muri Kristo Yesu. Urukundo yakundaga se nuko yumvaga yaganira nawe buri munsi, ibyo bikwiye kuturanga. Rero ni ukuvuga ngo ikiganiro cya 4 tuba turimo gusobanura ibintu birebana no gusenga, natwe tugasenga, tukabwira abantu gusenga, tukababwira ibyo bakwiye gusenga. Ntabwo tubabwira ngo musenge mwatura ibi n'ibi, ahubwo twerekana uburyo bwa nyabwo bwo gusenga kugira ngo wumvwe n'Imana. Kuko abantu ntabwo ibyo nabyo babyigishijwe. Umuntu wese azi ko gusenga ni ugusenga gusa. Ninde wabibwiye ko umuntu asenga uko yiboneye? Niko ninde muntu ushobora kujya imbere ya perezida wa repubulika? Uretse na perezida wa repubulika, niyo wajya ku muyobozi. Iwacu tugira inuza ubuyobozi uburyo bugiye butondetse. Hari ubuyobozi hari umuyobozi wa nyuma witwa umuyobozi w'isibo. Nubwo wajya ku muyobozi w'isibo nawo wowe witwa ngo uri mutwara sibo, ngo uve kuvuga amagambo utondagura uko wishakiye. Bisaba kumenya ibyo uza kuvuga. Noneho reba perezida wa repubulika, wapfa kumujya ukavuga ibyo ubonye. Fata Imana none umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, waremye ibintu byose, ukagenda ukavuga ibyo ubonye ubwawe unanduye. Ninde muntu wajya imbere ya perezida wa repubulika asa nabi? Niwo mutwara sibo mujyaho wambaye woze usa neza. Noneho wagara imbere ya perezida wa repubulika ufite ibyifuzo, ufite ibyo ushaka kumubwira, wambaye kubonye urasa nabi. Dukwiye gusenga tukamenya n'uburyo Imana ishaka ko dusengamo. Nigeze kubasobanura mbabwira ko hariho ibintu 4 bituma umuntu usenga adasubizwa cyangwa se amasengesho ye agatinda gusubizwa. Ibintu 4 bituma amasengesho yawe usenga atazigera asubizwa cyangwa se ugasubizwa utinze. Nawe babwiye niba ngombwa hari igihe tuzongera tugaruke muri izo nyigisho, ariko ibyo nibyo biganiro tugira kandi bifatanyije n'izindi nyigisho tubigisha. So ikindi twabasobanuriye yuko mu ntego dufite mu nyigisho zitambuka kuri Iron TV natwe twiga nka ministeri, dusobanura inzira 12 Satani anyuzamo ibinyoma bye kugira ngo abashe kuyobya bari mu isi, kandi niba bishoboka yobye n'intore, nkuko Yesu yabivuze muri Matayo 24 umurongo 23 ngazayobya n'intore niba byashoboka. Izo nzira 12 turagira ngo nka ministeri buri munyamuryango wese azazifate kandi azimenye ahubwo ujye kuzigisha n'abandi. Ariyo mpamvu mu butumwa bwinshi dutambutsa kuri Heroni, abapagani bo mu madini bavuga yuko duca imanza.
abandi bakavuga ngo ntabwo ari ubutumwa tuvuga, kandi ubutumwa ni ikintu kigari. Ntabwo ubutumwa ari akantu gatoya k'ubusa, ni ikintu kigari kinini cyane, ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Rero twabwiye ko izo nzira 12, niyo mpamvu uzasanga mu ivugabutumwa dukora bikunda kugarukamo cyane. Iya mbere, religion. Iyo bavuze religion cyangwa se religion, baba bashatse kuvuga iyobokamana. Ikibazo cyo kwibaza, iyobokamana tugiye kurireba tukanariganiraho, ni ikintu kinini nanone kandi kigari, kuko imana zo ni nyinshi. Imana ni nyinshi. Ubwo ni akantu gato najya mumvisha. Iyo bavuze religion baba bavuze iyobokamana. Niyo mpamvu nababwiye ko iyobokamana ritandukanye n'icyo bita ecclesia, kuko ecclesia iyobokamana ifite ritandukanye n'iki kintu cyitwa religion, ahubwo noneho kigaruka mu birebana n'iyobokamana ry'amadini yose, yaba atizera Yesu ndetse n'ayizera Yesu. Akaba ariyo mpamvu Yesu itorero ryari ritoranije mu isi, kandi agira n'abakura muri iryo dini rifite iyobokamana ryaryo rigenderaho. Twavuze yuko Yesu aza mu isi yahasanze amadini ariho, n'iryo yobokamana ryari rihari, ndetse hariho n'idini ryatangijwe n'ubwoko Imana yitoranyirije ibihera amategeko, ariko birangiza uburyo Imana yabikoze ari byiza bitunganye, birangiza bo babihinduye idini kandi ritari idini. Kuko mu mategeko Imana ya Isiraheli bongeyemo imihango yabo myinshi itandukanye n'amategeko Imana yageze gute yarababwiye. Nagira ngo munkurikire, nshaka kubabwira impamvu nashatse kubasobanurira ibi bintu ngo mubyumve neza. Kubera yuko twandikirwa n'abantu benshi, nko muri iyi minsi ubwo nandikiwe n'abantu benshi bo muri AFGMI, rwose basa nkaho bazimiye kuri ibi bintu batazi n'ibyo ari byo, bongera kutubaza no kudusobanuza ngese ubundi gusohoka mu itorero niko gukizwa. Nuko bagiye bamwe bambaza, ubwo itorero bavuga ni ya madini babagamo. Burase ngo umuntu ntiyajyayo ngo ubundi yarangiza ngo ariko ngo akajya yirinda ibyo bavugayo, kandi ibyo bavugayo ugomba kunose waba ugiye kumaraho iki, kandi nyine kandi aricyo cyakujyanye gusohoza kujya kwicara muri izo ntebe gusa, kwiyabonesha no kwigaragaza, warangiza ukagenda. Muzi ko nabasobanuye ko iyo bavuze idini bashatse kuvuga imyizerere iturutse ku byo abantu bigishwa. Ntabwo idini ari intebe ziba muri ziriya nzu bita isengero, ntabwo ari abantu ubwinshi bw'abantu baza kwicaramo aho ngaho, ahubwo idini ni imyizerere ikomoka mu nyigisho abantu bahabwa, kandi ababahaye izo nyigisho nabo bakaba bafite ahandi hantu babikomoye, ku buryo usanga bimwe biri muri Bibiliya, ibindi bikaba bitari muri Bibiliya. Uko rero ubyakira, ugafata umwaka ubyakira 2, 3 n'5, niko byose bigenda bibyara undi mwuka, umwuka wo kurwanya Imana, kandi ntumenye ko kurwanya Imana. Si mwari muzi ko muri idini naryo, murabizi ko mu 2017 turashimira mwene data n'indorera Emmanuel ko yafashe biriya bintu 17 nababwiye Imana yamishuriye bigaragaza itorero n'idini. Embo yarabyanditse ku kana gacisha no ku rubuga. Mwibuka yuko tugaragaza akambere kavuga ngo idini ryatangiriye mu ijuru n'itorero naryo ritangirira mu ijuru. Aka kabiri karavuga ngo se w'idini ni Satani, se w'itorero ni Imana. Noneho niba se w'idini ari Satani,
murumva ko idini naryo rigira umwuka wa Satani. Nk'uko itorero rigira umwuka wera w'Imana, niko n'idini naryo rigira umwuka wa Satani. Kandi idini nababwiye ngo ni inyigisho ziyobya, zituma abantu bava ku Mana kandi bibwira ngo barayijyaho. Mu yandi magambo, zisa nkaho zibaremera ubundi buryo bwo kwitirirwa izina ry'Imana ngo bumve ko Imana ibemera bitewe n'ibyo barimo gukora, bigishijwe, bashyira mu bikorwa, basohoza, kandi ibyo nta hantu bihure n'agakiza. Noneho bigahinduka ukurwanya Imana kandi wibwira ngo urayubaha. So uko rero urushaho kwigishwa izo nyigisho cyane zigucengeramo, ni nako urushaho kwinjizwamo umwuka w'izo nyigisho, kuko nyirazo ni Satani. Uwo mwuka ugucengeramo ugasigara urwanya itorero rya Yesu. Mu gatabo ka Mukristo mu Bunyana yanditse kari akavuga ibirebana n'urugendo rw'umukristo, hari kiba yagezemo cyari kirimo amagufwa menshi, uduhanga tw'abantu, amaboko, amaguru, ngo bwarumye cyane. None harasobanurwa avuga ngo aba bantu bose ubona bishwe, ngiye kugusobanura uwabishe. Uwabishe ni uwitwa Nzika y'idini. Nuko yabwiwe ngo Nzika y'idini niwe wishe aba bantu batsinda hano bose. Ubwo iyo bavuze Nzika y'idini uja kuvuga kuntu idini kuva kera ryagiye rigirira inzika itorero rya Kristo Yesu, kugeza ubwo ugutotezwa no kurenganwa kwagiye kubaho mu itorero kwagiye kuzanwa n'abanyamadini. Niyo mpamvu mu kinyejana cya mbere abishe Yesu ni abari bafite iyo dini ya Kiyahudi. Abishe intumwa ni Abayahudi babarizwaga mu idini ya Gifarisayo, kandi bari barimo bararwanya ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana Yesu yasigiye itorero. Nibo bifatanyije na leta ya Roma mu gutoteza no kwica intumwa ndetse n'abandi bizera bose bari barahawe ubutumwa n'intumwa Yesu yasize. Bivuga ngo Abakristo bishwe n'Abayahudi bafite idini ya Kiyahudi bifatanyije na politike ya Roma. Iyo leta ifatanye nabo kwica Abakristo kubera inzika bari bafitiye itorero. So rero umukristo ngo yabonye abo bantu ngo amagufwa menshi, ngo ni inzika y'idini wabishe, kandi abwira ngo uwo muntu ngo nuwa kera cyane. Murumva ko umwuka wa Satani uba mu idini urwanya itorero. Uko rero urushaho gukunda inyigisho, wiga inyigisho zo mu idini, niko urushaho kuba mubi, ugasigara urwanya abavuga ukuri. Nababwiye ejo bundi turi ahantu bita Kabarondo, twagiye gusura mwene data wabyaye, umugabo wo mu idini ya ADEPR kuntu ihagurutse akaburana yabuze amahoro, kageze ubwo anatwirukana muri urwo rugo. Nitwe twagiye, nagiye ndi nk'umuyobozi, ndi kumwe n'Abakristo, n'uwo dusanze n'umukristo wacu, turi mu byishimo, turishimanye. Hanyuma rero hari uwari ushinzwe gahunda zose nyine maho ngaho uko zigomba gukorwa. Twinjiye mu gusobanura ibirebana n'idini n'itorero, dusobanura kuntu umuntu wese uri mu idini atazajya mu ijuru. Umugabo biramurya, kandi nibo bari banyisabiye ati tubabare nibuze uduhe iminota 2 tukubaza ibibazo, hanyuma nurangiza mugende. Ko ndi gusezera babwiye ko tugiye, bati umupaseri ngo wari uhari ufite ikidini aho ngaho yarivuze, numva arivuze ko arangije aravuga ati nari mfite ibibazo birenga nibuza nka 200, atari ko nyemerera nibuza nkubaze ibibazo 2. Ise ko tugiye kugenda amasaha yageze, ati hangane rwose base nkubaze 2. Ikibazo cya mbere yabajije ngo ese nta dini ryiza ribaho. Ikibazo cya kabiri arabaza ngo wemera ko umuntu ashobora kubyara undi mu buryo bw'umwuka. Arangije arambaza ngo ese wemera ko uwo yabyaye amubwirije ubutumwa akavuka ubwa kabiri yamwita dadi, yamwita papa? Ngo udusobanura ibyo bintu. Ubwo no mu gihe ntangiye gusobanura ibyo bintu, umugabo yarahiye arashya wa wundi wari uyoboye gahunda, agera atangira guhaguruka, atangira kuduhigiye ngo igihe cyacu kirarangiye. Ni njyewe umva bo bansabye ngo mbega nasezeye, mbabwira yuko igihe cyanjye kigiye, tugiye. Baranginga ngo nicare ngo mbasobanurire, ndababwira ni basingiye gufata iminota 3, shiduka 3 irenze ndi gusobanura ibyo bintu ko ngo yeta gateramo amagambo. Bumvishe nangiye kwinjira cyane, wa mugabo arashya, abari uhaguruka. Igihe cyanjye nge nacyangije, nari kuba nagiye, abari buza kutujerera igira avuga ngo rero ngo mugire mugerageze ngo murekera aho nganga, igihe cyanyu cyarangiye ngo dusoze. Umva naje ndi kumwe n'abantu, uwo dusanze ni umukristo tuyoboye, niwe nyiri urugo, uwo yaje nk'umushyitsi, niwe bahaye gahunda,
ndetse ninjye warusezeye baranyinginga ngo nimbe, ndetse aba ari we noneho uhaguruka ngo nimugende. Kumbi yahiye, wa mwuka w'idini umurimo watangiye gushya kubera ibyo turi gusobanura, kugeza ubwo yahagurutse noneho araburana birangiza noneho avuze ngo mu gusoza asuza avuga ngo ngiye ngo ndwanira idini yanjye, ngo ndarirwanira ngo ntago warinsimburaho. Uko niko yavuze na bene data, ngira ngo twatiri kumwanga mwarabyumvise. Banzika idini, barwanira idini ku buryo bica abarimo gushaka kwerekana ko idini ryayobeje abantu. Uriya uko namubonaga n'ingumi yayigutera, kuko umuntu niba avuze ngo ndwanirira idini yanjye bivuga ngo yagutera n'icyuma yanakwica. Nuko rero abatubanjirije bishwe n'abanyamadini. Uko ukomeza kugenda wiga inyigisho zo mu idini, birangiza usigaye urwanira idini, kuko hari umwuka wa Satani ukwinjiramo ko idini ryatangijwe na Satani. Uwo mwuka rero wuzura ni nk'uko n'itorero naryo ryigishijwe inyigisho z'ijuru zuzura umwuka wera w'Imana. Noneho umwuka itorero ryuzura ni umwuka w'urukundo no guhamya Kristo no kwemera kumupfira. Umwuka w'idini wo abanyedini buzura ni umwuka wo kurwanira idini no kwica abantu babasha kwerekana ko abaririmo bazarimbuka, ndetse no kubatwara abo bantu babwira ati aho hantu muzarimbukirayo. Bo barica, ntabwo bapfira Yesu, ahubwo bica abarimo guhamya Yesu. Rero idini kuri bamo wiga inyigisho zo muri ryo nyine, izo nyigisho wiga niko umwuka wa Satani ukwinjira. Niyo mpamvu nashatse kubasobanurira ibintu kugira ngo abantu mu byumve, abashyashya bose baraga n'abandi bashobora kuba batuje ninza ari bashyashya mu byumve, n'abashyitsi muri maha. Twebwe iyo tubwira abantu gusohoka mu madini ntabwo tubivuga nkatwe ubwacu, ahubwo tubivuga uko Bibiliya ibivuga, kuko twasobanuye mu buryo buhagije icyo bita Babuloni, turabisobanura cyane. So rero inzira 12 Satani anyuzamo ibinyoma byo kugira ngo by'abantu. Cyambere niyo bokamana, icya kabiri nicyo bita filozofiya. Buriya narababwiye ngo kuva kera, kuva mu kijana cya kabiri, cya gatatu, cya kane yagiye yifashishwa, Satani yifashisha mu gusenya no kuyobya abizera. Filozofi ni ikintu kigari cyane, kuko isobanura ko umuntu ashobora gukizwa n'ibitekerezo bye. Ibitekerezo byawe byonyine ubwabyo bishobora kugukiza. So inzira ya gatatu nicyo bita science. Science murabizi ko ari iyoboye isi. N'uyu munsi ubu nicyo kintu rwose abantu bakurikiye science ntabwo bagishaka kumva ubutumwa bwiza. Mpamvu ubona ubutumwa bwiza kubuvuga ababwumva ni bake, ntabwo science bazi ko yonyine ihagije kubakiza. Inzira ya kane, politics. Politike ni uburyo bw'imiyoborere yashyizweho n'abantu, ariko bita ngo ni imiyoborere myiza. Ariko ubundi politike ni ikinyoma gikubiyemo ubugome bw'ubwicanyi n'inzangano. Niyo mpamvu mu butumwa bwinshi tuvuga, muzumva tuvuga ngo umuryango w'abibumbye, tukerekana inkomoko y'umuryango w'abibumbye ko wabayeho n'uburyo wagiye ugira uruhare mu bwicanyi bwagiye muba mu bihugu bitandukanye, uhereye iwacu mu Rwanda, muri Kongo dore mo baricana, kandi ngurahari n'ahandi ngurahari, kandi nibo bateza ibyo bintu, kandi niwe uhagarariye politike zose ziri mu bihugu byose byo ku isi. So politics ni kimwe mu gikoresho, ni imwe mu nzira Satani yifashisha mu kuyobya abantu, kugeza ubwo abantu bashobora gukundishwa ibihugu byabo bakabyitangira kandi bagapfa barimbutse. Iyo ni politike nayo. Ntabwo ndi kuvuga ko umuntu akwiye kwanga igihugu cye, oh no, iki kintu mu cyumve. Ariko urukundo ukunda igihugu rungana n'urukundo ukunda Imana. Urukundo ukunda Imana rungana n'urukundo ukunda igihugu. Niba ushaka gukunda igihugu kurenza gukunda Imana, byarangiye wamaze kwinjira mu nzira Satani yo kurimbuka. Niyo mpamvu rimwe na rimwe icyo utarakimenya, ubutegetsi buyoboye mu gihugu cyawe bushobora kuzana ibintu mu by'ukuri bakabizana nk'iterambere ry'isi pe, kandi tukabona ni ryiza mu ruhande rw'umubiri, ryadufasha mu ruhande rw'umubiri, ariko rikaba ryagira impact ku buzima, ubugingo bwacu bukaba bwarimbuka.
bivuge ngo aho hantu itoro rya Yesu rigomba kuhashinga agati no kuba maso cyane ngo rirebe politike z'iyi si uburyo zimeze, cyane ko ubu uyu munsi Satani azicayemo cyane. Iyo rero twigisha muzumva nabyo tubigarukaho. Mwabonye icyabaye ejo bundi muri 2020 iki kintu cya coronavirus, ubundi umugenzi ujya mu ijuru yakaba yaramaze kwiga ikintu cyitwa politike, ukigira aka kantu konyine ko hagiye kuza n'ibindi, niyo microchip, nibyo bya digital ID, n'ibindi bizaza noneho mu buryo bwa politike z'ibihugu, kwa gukunda igihugu no gushishikarizwa kumvira abatuyobora, ukajya ku rwego rw'uko bashobora kuzakuzana ibintu bigufata burundu, ugahinduka imbata Satani kugira udashobora kuzijya na rimwe mwikura, bikarangiza urimbutse. Ariko kwa gushyirwaho ikimenyetso cy'umubare 666 bizakorwa n'abana b'abantu. Ibi nabyo tuzabyigisha turi mu gitabo cy'ibyahishuwe, ngo murabizi ko dusoje urwandiko rw'Abatesalonike rwa mbere, tugiye kujya mu rwa kabiri. Nitugira mu byahishuwe izinyisho zose tuzaziga, kandi azaba harimo ibibazo byinshi. Hanyuma inzira ya gatanu, tekinoloji nayo ni ikintu kigari. Ibi byose tubona byose n'ibindi gukoresha ni tekinoloji n'ibindi. Satani arimo kwifashisha cyane mu kurimbura abantu. Nihuse rero sibyo nashaka kuvuga cyane. Inzira ya gatandatu nicyo bita media, icyo bita itangazamakuru. Itangazamakuru muri ni igikoresho cya Satani kiri hano muri iyi si mu kuyobya abantu bose, keretse itorero rya Yesu ryonyine rijijutse rikangutse, kuko rirajijisha, rizana ibintu byinshi byo kuyobya abantu, yabica kuri TV, yabica kuri radio, mbega hazamo ibintu byinshi. Murebe ibirimo gutambuka ku ma TV, urubyiruko rumaze kwangirika bitewe n'ibitambuka ku ma TV, ubusambanyi bumaze gukomera mu isi kubera ibitambuka ku ma TV. Mana, birenze urugero. Ikinyoma mu itangazamakuru nicyo cyuzuye, intambara yo mu itangazamakuru, propaganda zo mu itangazamakuru, umva birenze urugero. So aho nawo twerekana ko Satani nahaca kugira ngo arimbuze abantu. Inzira ya gatandatu ni inzira irebana n'icyo bita entertainment, imyidagaduro. Mu myidagaduro ari muzi ko Satani akora kugira ngo arimbure abantu. Yewe iki ni ikintu kigari, reka ne kugitindaho, kuko ibi ndi kubabwira nk'ikintu tuzagarukaho twebwe tukagenda twigabura ikagingo kamwe, tukakaganiraho, tukabazanya ibibazo, buri wese agasobanukirwa. Hanyuma inzira ya karindwi ni muri social media, imbuga nkoranyambaga. Hatambukaho ibintu byinshi byo kuyobya abantu, ndetse niba bishoboka n'umugeni wa Kristo akabigenderamo, kandi benshi bamaze gupocereramo bararangiye. Niba hari ikintu nababwira gisansibirizwa ku mbuga nkoranyambaga gikomeye cyane, dukwiye kwirinda nk'abana b'Imana, tukagira attention kuri icyo kintu, ikintu cyitwa ikinyoma. Mwari muzi yuko ababeshya bazarimbuka? None mwari muzi ko social media ari icyo kintu gitambukaho ibinyoma byinshi, kandi tugafashanya n'abandi kubyamamaza? Burya iyo umuntu agusunikiye akantu ntabwo uzi source y'ako kantu, nawe ugahita umufasha kukoherereza undi. Ntabwo ugeze ucekinga, ni wakoze research ngo umenye ngo iki kintu ni ukuri cyangwa si ukuri. Ukurimo kucyohereza n'undi akacyohereza, muri gufatanya mwese kubeshya. Rimwe na rimwe ugasanga n'ikintu gishobora kuba gisebya umuntu w'Imana, mukaba mufatanyije kumusebya, ntiwigeze umenya, ntiwakurikiranye ngo umenye icyo kintu niba ari ukuri. Noneho rero kandi Bibiliya Yesu yaravuze ngo, nigeze mabwira ko Imana yigeze kusanga ikambwira ibyaha bibiri bikomeye bizarimbuza abantu, kandi abantu kimwe muri ibyo byaha bagifashe nk'icyaha cyoroshye. Cya cyambere yambwiye ni icyaha cyo kubeshya. Irambwira ngo kubeshya abantu bafata nk'ikintu cyoroshye, ngo kandi nicyo kintu nagarutseho cyane mu ijambo ryanjye. Inyereka imirongo yose muri Bibiliya byahishuwe ho irabivuga cyane, igitabo cy'ibyahishuwe kirabivuga.
icyaha cy'ikinyoma, kubeshya kizarimbuza abantu, kandi nibuza mu bantu bavuga ko bizeye 95% barabeshya. Ni nayo mpamvu abo bose bazero turuva barimbutse, kandi tukabifata nk'ibintu bisanzwe, n'ibintu bisanzwe nyine. Icyaha cya kabiri Imana yambwiye ni icyaha cyitwa ubusambanyi. Ubusambanyi bwo bumaze guhinduka nk'umukino mu isi, niyo mpamvu bamwe bari gusambana na mukasa, abandi bagasambana n'abana babo, abandi bagasambana n'aba nyirabukwe nuko kera ngo babagaho kazanura, abandi bagasambana n'amatungo, abandi bagasambana n'izindi nyamaswa, ibindi bigeze mu butinganyi, abahuje ibitsina bagasambana ubwana butoya, abandi bakamu byo kwikinisha, ibindi. Bega ubusambanyi nicyo kintu uyu mwuka ufite imbaraga mu isi kugira ngo tuwucike bene data. Biradusaba kuba muri bya bihe byo gusenga no kwirinda cyane, no kumenya uburyo dukontorora iyi tekinoloji dufite. Iyo telefone yawe ufite ukamenya uburyo ukontorora, ndetse n'ibitambuka kuri za mbuga nkoranyambaga ukamenya uburyo ubikontorora. Uko niko kwezwa kw'itorero. Inzira ya 8 Satani acamo ni inzira bita secret society. Iyi miryango inyamaswa abantu, niko Yakobo yabise, kandi inyamaswa abantu ni imiryango ikora na Satani, ariko bakorana mu buryo bw'ibanga rikomeye bwa wundi bwishe. Kandi iyi miryango niyo Satani akoresha mu kuzana ibikorwa byose biba muri iyi si. Terambere ryihuse, ibindi byose, iyo politike z'ibihugu, uburyo bagomba kugendera kuri ayo mabwiriza bahawe n'ibindi. Ko Satani ikintu cyose azanye cyane aha barimo gushaka cyane ni ku mugeni wa Yesu, mugeni wa Kristo niwe abashaka, ndetse agira ngo afate n'imitima y'abapagani itazabasha gutekereza na gatoya ku kintu cyitwa kwihana. Nta kantu na kamwe Satani azana mu isi kadafite ingaruka ku bugingo bw'abari mu isi, nta na kamwe, kandi rimwe na rimwe ari ibintu bisanzwe by'umubiri. Iyo miryango irahari, twarayivuze, abitwa abajesuiti, ngira ngo cyo murabazi, ni igisirikare cyo kwa papa ngo gihagarariye iyobokamana ry'i Roma, ariko cyane bavuga yuko barinda na papa nyine. Ikindi kandi bakaba bafite intego zikomeye nyinshi, harimo intego yo kugarura abantu kongera kuba abo mu idini Katolike. Babyanga neza ku neza, bakabyanga banicwa. Kandi si ngombwa kubagarura ngo bose binjire muri ziriya za kiliziya ngo binjiremo, ahubwo ni ukubagarura binyuze mu nyigisho za kiliziya, bakazigishirizwa mu madini barimo, kuko amadini yose yamaze gushyirwa mu biganza by'i Roma bya kwa papa. Hari amabwiriza menshi asigaye ahabwa abayobozi b'amadini ya Gikristo, kandi rimwe na rimwe agaca no munuza muri za leta zikabimenyesha abayobozi b'amadini, nabo bakabizanira abakristo, kandi bakifashisha Bibiliya. Noneho rero uko abantu bakomeza kwiga baziya ngo ni ukuri barimo bariga, kumbi basubiye i Roma muri Gatolike, ntibabizi ko ariho bagiye, kuko hari ibintu byinshi bigishwa kandi byose byateguriwe i Roma. Rero hari ukubazana bagasubira muri ziriya kiliziya bakajya guteraniramo. Hari noneho rero no kubagarura mu buryo bw'inyigisho zituruka i Roma. Hari n'abitwa abafrimaso, umuryango bita Illuminati, hari abitwa abaroze Croix, hari imiryango myinshi, ariko none ihagarariwe n'uyu muryango w'abafrimaso, kuko abajesuiti n'abafrimaso, kandi abafrimaso si abajesuiti. Abafrimaso nibo babitsa amabanga yose y'umwanzi. Illuminati ni impuguke z'abafrimaso zahuguriwe kuyobya abantu bari mu isi biciye mu nzira zose. Ubundi ibingibi iyo tubyumvise umunyabwenge ahita avuga ati ahubwo ndumva ibintu bitoroshye, najyaga nisengesha, ubundi gusoma Bibiliya nkafita nk'ibintu byoroshye, ndabona nkwiye gukanguka. Inzira ya 10 ni inzira ya 10 Satani anyuzamo ibinyoma bye, ni inzira yitwa education cyangwa se uburezi. Ni imwe mu nzira Satani yanyuzamo mu kuyobya abantu. Aha ngaha nituwagera tuziga ibintu byinshi, turebe
uburyo kugeza aka kanya isi kuyiyobora ugomba ngo kuba ufite amashuri ya siyansi. Ariko tuzareba Bibiliya abigaragaza bayoboye ibihugu kandi bakandika amateka. N'uyu munsi n'abize iyo siyansi bakaba bakigaruka kuri abo bantu bakabemera nk'abantu bayoboye neza, kandi nta rindi shuri rya siyansi bize. Niyo mpamvu uburezi ni ikinyoma Satani yashinze cyo kugira ngo isi ayigarurire, hataboneka abantu b'Imana ngo aribo bayobora isi. Ahubwo nuyobora uyoboze siyansi, ntuyoboze iyobokamana ry'Imana Data wa twese nyir'ijuru n'isi. Nyamara hari abagiye bayobora bakayoboza amategeko y'Imana kandi bakayobora neza abaturage, ibintu bikagenda neza, bakaba amahoro n'intambara zigahagarara. So muri education nawo harimo, ahubwo ho ni ikintu kigari cyane, ni kinini cyane. So inzira ya 11 ni inzira irebana n'amateka, icyo bita history. Mu mateka harimo ibinyoma bya Satani byinshi, bakakwigisha amateka ukagira ngo wize ukuri kandi ni ibinyoma hawe, ukaba wabihagararaho ukabitsimbaraho kandi ari ibinyoma wahawe. Icyanyuma rero ni mu iterambere ry'isi, inzira Satani yindi acamo. Uyu muvuduko mureba, uyu muvuduko mureba isi igenderaho, bavuga ati 2027 turashaka isi bigeze aha, 2030 turashaka isi izabigeze aha, 2050 turashaka isi izabigeze aha ngaha. Ibi byose mubona uyu muvuduko, uyu nguyu uri mu bintu binanije icyo bita itorero, abizera. Niyo mpamvu abakristo kugeza aka kanya barimo kuyoborwa n'ibintu bigeze muri bitatu. Barayoborwa n'iminsi, kabiri barayoborwa n'igihe, gatatu barayoborwa n'ifaranga. Kubwira umuntu ngo umwereke agakiza, umwereke ko yegera Imana, kubwira ati aha nahiza amafaranga urabona nabaho nte. None se ubundi kubaha Imana no kuyegera no kuyishaka bisobanuye kutabona amafaranga? Ngo wenga iminsi irimo irihuta nanjye nagushaka isiga. Ubu ngubu abantu bitirirwa izina rya Yesu barasiganwa n'ikintu cyitwa igihe, iminsi, ifaranga, nibyo bintu bubayoboye bari kwirukankaho. Niyo mpamvu mubona abantu kwicara ngo bige ijambo ry'Imana nta mwanya bagifite, kwicara ngo bafate umwanya wo gusenga nta mwanya bagifite. Barabona iminsi ibagendana, barabona igihe kibacitse, bari kubona amafaranga abandi bari kuyagiraho batayagira. Barahiga bubi na bwiza, mu byiza no mu bibi, kandi bakagaruka mu madini yabo bakaza guterana agashima Imana kandi yakoze amanyanga akabona amafaranga. Uyu muvuduko w'isi, iri terambere ry'isi ni kimwe mu kinanije umugeni wa Kristo hano muri isi. Ako muribuka umuririmbyi kunaririmbye, turi hafi yo kuzabona Yesu aje kujyana umugeni wamwemeye, azareba imyambaro y'umugeni ariyo mirimo yo gukiranuka. Turi hafi yo kuzabona Yesu aje kujyana umugeni wamwemeye, azareba imyambaro y'umugeni ariyo mirimo yo gukiranuka. Mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kukujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, yateguriye abamwizera bose. Mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kukujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, yateguriye abamwizera bose. Mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kukujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, yateguriye abamwizera bose. Ni ukuvuga ngo ubundi iki cyari igihe cyo kurimbishwa k'umugeni, ariko Satani nawe arakora vuba na vuba kandi arangaje umugeni mu iterambere ry'isi. Uyu muvuduko w'isi, uyu muvuduko mureba,
unanije abantu ku rwego ntabona uko mbibabwira. Umuvuduko w'isi mu iterambere bitumye abantu benshi bananirwa iby'uru rugendo. Yaba abayobozi b'amadini, niyo mpamvu birirwa baryana, baregana, bashinjanya. Murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 15:18. Haravuze ngo ab'isi nibabanga umenye ko babanje kunyanga batarabanga. Iyo muba ab'isi baba babakunzi. Ariko ko mutarabisa ahubwo nabatoranije mu b'isi, icyo gituma ab'isi babanga. Mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu ntaruta shebuja. Niba bandenganije namwe bazabarenganya. Amen. Ab'isi nibabanga mumenye ko babanje kunyanga batarabanga. Iyo muba ab'isi baba babakunzi. Ariko kuko mutarabisa ahubwo nabatoranije mu b'isi, nicyo gituma ab'isi babanga. Kandi mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu ntaruta shebuja. Niba bandenganije namwe bazabarenganya. Twagiye ku bice 17 murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 20. Bice 17 n'ubundi aho muri Yohana ubutumwa bwiza, murongo wa 20 ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 20. Twumva ko atubwira. Ariko reka tubanze dushimire abantu bari badukurikiye kuri Iron TV. Dusa nkaho tusubikiye ahangaha kugira ngo dusubukure iyindi episode. Ndashaka kubabwira gatoya ari naho mitasoreza, ko ndashaka kubabwira ibintu bikomeye nkurikije ibyo mbabwiye. Ni uburyo ndashaka kubanyuriramo abantu bashyashye kugira ngo bumve intego turiho n'urugamba turi kurwana rwo muri iyi si, kugira ngo buri wese agurukane natwe n'abadukurikiye kuri Iron TV, koko bumva bashishikajwe no kubona itorero rya Yesu ryezwa muri iyi si, bashishikajwe nuko tugomba gusoza misiyo Yesu yo kujyana ubutumwa bwiza, bumva bashaka gufatanya natwe muri uyu mugambi, kandi bamaze kumenya neza umugambi wa Satani wishe muri iki kintu cyitwa iyobokamana mu madini, kugira ngo muze twifatanye twamamaza ubutumwa bwiza. Kuko twebwe duhagurutse kandi tugomba gusiga dukoze ikintu gikomeye mu isi. Amadini yahozeho n'ubaracyariho, niyo mpamvu nababwiye ko Yesu, muri hangana harakana navuze mbere sinakarangiza, Yesu aza yasanze amadini ahari, nta amadini yarasanzwe ariho rwose. Niyo mpamvu nababwiye ko n'idini rya Kiyahudi ryari rigize gute, ryari rihari. Ariko kandi atangiza itorero rye ntabwo yigeze aribwira ngo rijye hehe, ngo risubure mu idini ya Kiyahudi yari iyobowe n'abafarisayo ngo bajye gufatanya kuvuga ubutumwa bwiza. Oya, kuko abo yabwirije ni Abayahudi babaga muri iyo dini. Arangije ayibakuramo, amaze kubakuramo arabatoza imyaka 3 hafi n'igice. Amaze kubatoza arabatuma, nimugende mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Abo ni abantu babarizwaga mu idini ya Kiyahudi, babandi bahawe amategeko n'Imana. Yesu abavana muri iryo dini, arangije arabatoza arabatuma. Ntiyababwiye ngo basubire mu idini. Hoya, si iryo ryonyine. Ubundi mu isi, ubushize nababwiye ko mu isi hariho amadini ageze muri 7, kandi amadini akomeye. Idini ya mbere ni idini yitwa Hinduism. Iyi Hinduism yahozeho na mbere y'uko Yesu aza mu isi. Ni idini ibarizwa mu Buhinde. Idini ya kabiri ni Buddhism. Iyi dini yahozeho na idini y'Abahinde, ariko na China nayo irayiyoboka. Ibihugu by'Abarabu hafi ya byose byinshi aya madini birayemera. Idini ya gatatu ni idini yitwa Judaism. Ariyo iriya dini nyine yo mu Bayuda n'ubu bakigenderamo, igendera ku mategeko Imana yarahaye Abisiraheli, kandi by'amategeko byararangiye uti mu gihe cy'ubuntu. Idini ya kane ni idini yitwa Islam. Iyi ni idini
ikubiyemo ibihugu byinshi by'Abarabu no muri Afurika yacu, muri Afurika y'Amajyaruguru, ibihugu byinshi byo muri Afurika y'Amajyaruguru biri muri Islam. Ariko natwe rero no muri Afurika yacu burasirazuba bwo hagati no muri akarere kacu k'ibiyaga bigari barimo. Iki gihugu ndimo aka kanya navuga nibuza 70% ni Islam. Ahubwo nagumvuze bakene nka 80 cyangwa 90. Ubundi ni ubukristo. Islam ifite power mu isi. Iyo ni idini yatangiye muri za 623 nyuma y'ivuka rya Yesu. Urumva ni idini maze kinini cyane. Nyuma yuko Gatolika ivutse. Hanyuma idini ya gatanu, idini yitwa Animism. Idini ya gatandatu ni idini yitwa Zoroastrianism. Idini ya nyuma ya karindwi ni yitwa Christianism. Ni iki cyitirirwa ubukristo. Ubundi ntabwo cyakabaye idini, ariko cyahinduwe idini n'abakabaye ari itoro rya Kristo. Urugero, abakatolike ubwabo, idini ya katolike irabyaturika avuga ko y'ubwayo ari idini, ntabwo yemera ko ari itorero. Kandi idini ya katolike ivuga ko ariyo ngo ni idini rimwe ngo itunganye rikomoka ku ntumwa, mbega bagaragaza ko ari abantu badasanzwe bakomeye cyane. Idini katolika ririmo abantu, ribarizwamo abayoboke barenga miliyari. Mwangu gatolika y'ubwayo abayoboke bayo bararenga miliyari. Ubwo abandi basigaye ugiye muri statistique mu ibarurisha mibare ry'abantu bitirirwa izina rya Yesu bari hano muri yisi barajya kurenga miliyari 2.5. Bari hafi gushyika muri 3. None wibaze ko abakatolika ubwabo barenga miliyari. Ubwo abandi none n'abakristo barizwa mu Protestani, mu budini butandukanye bwose. Abo bose bavuga yuko bizeye Yesu, bavuga ko amuhagare hano muri yisi. Ariko mwibaze ko mu byo tuvuze biba mu isi nabo babirimo babibarizwamo. Biriya byose tuvuze bibi, izo nzira zose Satani acamo kugira ngo agire gute ahebye umugeni wa Kristo. Ubutumwa buravugwa, ariko nsindamenya ubutumwa buvugwa ku bantu bangana batyo. Isi kugeza akakanya igeze muri miliyari 8 z'abayituye batuye ku isi. Bamaze gushika muri miliyari 8. Kuko ibarusha mibare ngewe naryumvise muri 2007 nibwo bavuga ko isi maze guturwa n'abantu miliyari 7. Ukurikije giye kugeza uyu munsi rero byanga byakuna miliyari ishobora kwimaze kuboneka. Miliyari 8 ngaho kuramo miliyari 3 z'abakristo. Abantu muzi kubara ubwo ari kimwe cya kangahe. Ariko murebe ibyago biri muri iyi si. Murebe intambara, murebe inzangano, murebe ubusambanyi, murebe ubwicanyi, murebe ibintu biba muri iyi si. Mu gihe abatangije itorero bari 12 bavuze ubutumwa, none isi yose ikaba yaramenye Yesu. Ari abantu 12. None twebwe mwumva uwo mubare namwe murebe nibikorerwa muri isi. Abantu bibumbiye muri ayo madini, wibaza icyo bamaramo kikagucanga. Niyo mpamvu rero iki ni ikidini gikomeye cyane gifite imyizerere yitirirwa izina rya Yesu. Akaba ari cyo rero Yesu abwira abakirimo koko bashaka kumva ijwi rye, bashaka gushyira mu bikorwa ibyo avuga ngo bwoko bwanjye nimusohoke muvuga. Turashimira Imana ko yadufashe tugasohokamo vuba. Abantu basohotsemo bakaba babikunze muvuge cyane ngo amen. Narababwiye ngo ntabwo ibintu turimo gukora cyangwa twakoze ari twe ba mbere tubikoze. Burya higeze habaho icyo bita réforme de l'église. Kuva kera hagiye habaho impinduramatwara mu itorero. Urugero nabereka, Pawulo mu ivugabutumwa ryose yakoze yakuraga abantu mu idini ya Kiyahudi abinjiza mu itorero rya Kristo. Tumaze iminsi turi kwiga ibyakozwe n'intumwa, twiga n'inzandiko Pawulo yanditse. Twarabibonye mu Batesalonike, ageze Tesalonike mu byakozwe na 17 avuga ubutumwa ngo abayuda mu sinagogi bari barimo bamwe barizera, abagiriki
barizera, ngo n'abagore b'icyubahiro barizera. Ubwo bayuda bahise bakurwa muri iyo dini ya kiyahudi bajya ku ruhande nk'itorero rya Yesu. Kabiri, Pawulo ageze muri Efeso, muri Turikiya y'uyu munsi, ibyakozwe n'umwa 19 kuva ku murongo wa 8 baratubwira ngo Pawulo yinjiye mu isinagogi amara amezi 3 avuga ashize amanga. Kabiri, ajya impaka nabo. Gatatu, abemeza iby'ubwami bw'Imana. Ariko ngo bamwe muri bo binangiye imitima banga kwizera batukira inzira ya Yesu imbere y'abantu. Ngo Pawulo ava muri bo ngakarobanura abigishwa iminsi yose, akabashyira mu nzu yo kwigishirizwamo y'uwitwa Turano. Ngo yagiye gushaka inzu ku muntu witwa Turano. Abantu bose bizeye muri ya sinagogi hajya impaka nabo bemeye ubutumwa avuga, akabarobanura akabajyana muri ya nzu bagakomeza inyigisho za Yesu Kristo ngo bazige bazimenye. Abo ni itoro kandi rikuwe mu idini rishyirwa ku ruhande. Saho gusa, Bibiliya bivuga ahantu henshi. Noneho na Yesu niko yabigenje nabo. Na Yesu yabakuye mu idini ya kiyahudi abashyira ku ruhande. Saho gusa, Martin Luther sinawe wenyine, hari n'abandi ba reforme bagiye babaho. Ariko reka mvuga Martin Luther kuko ari usa nkaho we warangije icyo kintu, aracyuzuza neza, asoza ibyo abandi bagiye batangiza. Mu 1517 uyu mugabo niwe watangije ubuprotestanti, kandi abo babutangiye ni abasohotse mu idini katolike. Mu gihe yari iriho yemewe ku isi nk'itorero, kandi nta n'abandi babaga bemerewe gushinga ibindi bintu. Ni katolike na Isilamu nabo bahoraga bahanganye iminsi yose. Hanyuma Martin Luther nk'umupadiri agaragaza ubuyobe bwa Kiliziya Gatolika muri icyo gihe. Arangije yandika urwandiko ruriho ingingo 97 zigaragaza agakiza uburyo tukahabwa binyuze mu kwizera nta kiguzi. Abamukurikiye bose nibo bitwa Protestant. Ubu iyo bavuze Protestant twese tutabazwa muri Katolike, twitwa Protestant. Ukuyemo ari amadini yandi babwiye, Hinduisme, Buddhisme, Islamu, Judaisme, ugakuramo idini Katolike, twese turaba Protestant. Byatangijwe n'umuntu umwe witwa Martin Luther. Mu gihe Katolike ivuka mu kinyejana cya 4 mu gihe cy'umwami wa Constantine wimye muri 313 ari watangije iyi dini. Kuva icyo gihe kugeza mu cya 517 ariyo iri ku isi Gatolika. Ubu papa buyoboye isi muri politiki, bunayoboye isi mu iyobokamana. Uyu mugabo arangije atangiza ikindi kintu cyitwa itorero, ariko icyo kintu nacyo ubu kugeza aka kanya kimaze kwangirika, cyarapfuye. Kuko abakirimo basubiye mu nyigisho z'i Roma, abakirimo babaye abinda bafite inzara gusa kugira ngo babeho, ntibakitaye ku ntama, barashaka kurya, bashaka ibyubahiro. Abakirimo bifatanyije n'inzego za politike z'iyi si, baragendera ku mabwiriza bahawe n'isi, mu gitorero ari ryo ryakayoboye isi. Ubu isi niyo iyoboye itorero, kandi itorero impamvu rigomba kuyobora isi ni uko nyiraryo ari we mutwe waryo uririmo, ari we muremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Itorero rikwiye gukontorora isi, ntabwo isi ikwiriye gukontorora itorero. Icyo rero cyitirirwa itorero cyitwa Abaprotestanti nicyo cyamaze gupfa bakirimo bose. Harimo ibi ngibi bitwa ngo Abapandekoti, Abangirikani, Abametodiste Libre, Abametodiste, Ababatista, Abadivantiste. Ibi byose mubona byose byamaze kwibumbira hamwe, bimaze gupfa, birakontororwa n'isi. Abayobozi babirimo bararangiye, ibyo bagendaho n'ibyubahiro n'inda nini gusa, nta bindi. Niyo mpamvu nanone hongeye guhaguruka ba Martin Luther, AFGMI, uvuge cyane ngo amen. Ni ukuvuga ngo rero hongeye guhaguruka nanone kandi abandi bavuga ngo hoya, ntabwo dukwiye kuba muri iki kintu
cyatujijishije dukwiye kwicara tukumva ijambo ry'Imana kandi tugashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana igira gute ritubwira. Cyicaje abantu, kirabagumana, kibahindurira abaretwa bacyo, basigara bakorera abayobozi bakigize. None uyu munsi twamaze kumenya ko Yesu akeneye abakura mu ijambo ry'Imana, bagahaguruka bakajya kwamamaza ubutumwa bwiza, bagakizwa, bagakorera Imana, bakagarura Yesu vuba akaza gutwara abamwizeye. Kubw'iyo mpamvu abanyamuryango bo muri AFGMI twaratangiye, ntituzasubira inyuma, dukomeje urugendo mpaka kugeza igihe tuvuze ngo turawukoze, turatashye. Niba Yesu agaruka agacyura itorero, niba dutashye dusiga abandi bazasigara bawukora umurimo. Niko bimeze, nta bindi. Nagira ngo babwire ngo nta gusubira inyuma, nta gucogora, turakomeje. Isi yabyanga, twebwe tuzabikora kuko twiyemeje no gupfa tuzira ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo ubu abantu bari muri aya madini bakomera gupfira Yesu ni bande? Ubu itorero rya Yesu ripfira Yesu. Niko Yesu avuze hano, ari nabyo ngiye guta nkomerezaho. Abisi ni babanga, mumenye ko babanje kunyanga batarabanga. Iyo mu abisi babakunze, ariko ko mutarabisi ahubwo nabatoranije mu bisi, nicyo gituma abisi babanga. Kandi mwuka ijambo nababwiye ni umugaragu ntaruta shebuja. Niba bandenganije namwe bazabarenganya. Noneho umurongo wa 14 reka twasomera nyuma duse nkaho twinjira mu cyo nshaka kubabwira. Yaravuze ngo 14 Yohana niho turi. Nabahaye ijambo ryawe kandi abisi barabanga, uko atarabisi nkuko nanjye ntari uw'isi. Sinsaba kubakura mu isi ahubwo barinde umubi. Sabisi nkuko nanjye ntari uw'isi. Uberesha ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Uko wantumye mu isi niko nanjye niko nabatumye mu isi. Kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri. Sinsabira babonyine ahubwo ndasaba n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo, ngo bose babe umwe nk'uko uri muri jye Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye. Baho kugira ngo abisi bizere ko Yesu yatumwe na Data, ni twebwe tugomba kubigaragaza. So reka dushimire abari badukurikiye kuri Iron TV. Ikiganiro kitaba kirekire bakazaramirwa kukireba, hanyuma tubasaba gukomeza kubana natwe mu mwanya muto usigaye kugira ngo tubashe gukonkiriwa ubu butumwa bwiza twashaka kuvuga. Imana ibahe umugisha cyane. Reka tubabwire ngo bye bye. Azatujana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turiri, zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Abrahamu, tuzahora turirimba ushimwe Mwami.